Mbese muri makeya, umusore udafite amafaranga ntabwo akwiriye ubwizerwa bw'umukobwa. Noneho umusore wamaze kubona amafaranga, cyangwa se umugabo wabonye amafaranga, agomba kuba umwizerwa ku mugore umwe. Okay, nta kibazo. Uwo musore mukundana, agenda umugurire jezi, nurangiza inyuma wandikeho izina ryawe. Genda ubyandike. Sosiyete ibwira umugabo w'umukene ko adakwiriye urukundo, ntabwo yagakwiriye kubwira umugabo w'umukire wamaze kwibonera amafaranga ye, cyangwa se umusore, ko agomba kuba umwizerwa ku mugore umwe. Niba nyine ubukene ari n'ubukire ari byo bareberaho ubwizerwa, ubwo n'ubwo bwizerwa rero bwagakwiriye kuba amahitamo y'umuntu w'umugabo, cyangwa se umugabo agahitamo ibyo yizera n'abo agomba kwizerera n'ibyo ashaka nyuma yo kubona amafaranga ye.